Kwanga gukura amaboko mu mufuka kugira ngo abasore b'i Kigali bakore, uyu bimukozeho. Byagenze gute rero? Iki cyabaye, utaza kubona zino video ukagira ngo ni video wenda z'Abanyanigeria cyangwa se n'ibintu byo hanze, bari kuvuga Ikinyarwanda, bibereye by'umwihariko mu gihugu cy'u Rwanda i Musanze. Bigenze gute? Uyu musore bimugendekeye gute? Ndagira gato hanze wumve kano kavideo, wumve uko bigenze. Ndagira ngo gato nanjye bitagaruka mu kanya gato cyane, nkubwire ikibaye kuri iyi video. Biteye ubwoba. Ndagira ngo utere agatebe, ukurikire akantu ku kandi. Niyo nsanzwe muzi. Kamerama, biriya bintu. Toka satani. Inzoka zamwuzuyeho, Mana yanjye. Nzamuzi, ariko nindahamagara muganga araguma kuriya papa cyane. Ese, nuko umva se. nindahamagara muganga njyewe cyane Ibi ni nuko ibiki? nabonye imodoka yanjye. Abaturage bahuriye do. Bahuriye, ariko ni akazi. Toka satani. Abaturage bamwirukanseho. Dore abaturage bamwirukanseho. Ibi ni ibiki mwakabyara? Abapfumu none nakwegerana nabo. Oya. Aho. Ego. Ubibonye gute? Ewe, umuntu inzoka yamwizinzeho. Ntabwo twari tuzi yuko biriya bintu bihabaga. Twabibonaga ariko Bihabaga? bibagaho. Twabibonaga tukagira ngo ni ukubeshya, ariko turabyiboneye. Kuva uriya muntu abonye inuza imodoka ye, inzoka nyinshi zari zamwizinzeho utareba rwose Mwagize ubwoba muri rugo. Iyi ngo pe, twagize ubwoba turiruka tubonye ukuntu byari bimeze, kuko byari bikaze. Ubwo rero abibaga nabo barabibonye, menza batazongera kwiba. Wabibonye? Ego. Oya. Twagiye kubona tubona ibintu biraje biza gutya, mana na mana, tubona biza gutya. Biraza rwose, twabibonye, biraza rwose. Twagiye. Ujya gute? Twabibonye, tubona biraje. Twibaga ibitoki, indagara, ubwo none uko rubimeze uwo mudogiteri. Umunyamakuru, biriya ntabwo bibagaho. Turazishaka. Nimero ze murazisanga kuri Sawa Sawa Show. Dogita, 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 turamushimira y'uyu muganga kuko akoze akazi karenze, ibisabo bigiye gucika. Nakabaye ngiye kurangiriza video ahangaha, ariko reka twinjire mu kibazo cy'uyu musore. Uyu musore bamwita Nizeyimana Abudu, akaba aherereye n'ubundi i Nyamirambo mu murenge wa Rwezamenyo, ubwo ni muri Nyarugenge. Rero biravugwa yuko ngo uyu nguyu by'umwihariko Nizeyimana Abudu yibye imodoka ayikuye i Musanze mu murenge wa Muhoza mu kagari ka Kigombe. Bivugwa yuko uwo yayibye bamwita Nkundineza Samweri. Uyu Nkundineza Samweri rero bivugwa ko ngo yerekeje ku muganga wa gakondo, by'umwihariko ngo akimara kumugeraho arangije ahita amubaza uko imodoka ye imeze, ndetse kandi byose agenda abisobanura, avuga yuko nyine ari Benz décapotable. Arangije amubwira uburyo kibayibyemo. Akimara kumusobanurira uburyo kibayibyemo, ngo yamusabye, amusaba ikintu kimwe gusa, ngo amubwire uko byagenze. Akimara kumubwira uko byagenze ndetse nyine n'ukuntu bayibye, ngo avuga yuko nyine haje kwa kuntu nyine abasore b'i Kigali bigira ba maringaringa. Ariko hakaba hari amakuru avuga yuko ngo uyu nguyu Nizeyimana Abudu ngo yari yaraje i Rubavu, ndetse kandi kubona itike biragorana. Ngo ageze i Musanze nyine bikomeza kugenda bigora, kwa kubona nyine uba usanga abantu bakomeza kuryoshya muri Kigali, cyangwa se ugasanga nyine Kigali biranze segera mu ntara, kumva ko w'i Nyamirambo wagera ahantu kumva ko wakaba. Uyu nguyu rero Nizeyimana Abudu nibyo byamubayeho. Ndetse kandi ubwo uyu muganga yafashaga uyu Nkundineza Samweri nyine wibwe imodoka yo mu bwoko bwa Benz, by'umwihariko ngo yamubajije byose, aramubaza, amubaza se byagenze gute, biki, byose agenda amusobanurira. Ngo arangije n'ubundi ngo ahita amubwira ko imodoka yagiye kwibona mu masegonda make cyane. Noneho ikirenzeho by'umwihariko ngo cy'uyu muganga, ngo ni uko yamubwiye ati: "Wowe uratanga avance, ngo numara gutanga avance ubundi utubwire by'umwihariko uko byagenze." Ibyo byose akimara kubikora nibwo yahise abona imodoka ye, ndetse kandi imodoka ye ayibona uko yaje yazanywe n'uwari wayibye. Ndetse kandi ngo yatererejwe inzoka, by'umwihariko zimujya mu ijosi, izindi zijya mu maguru, izindi zijya mu myenda mo imbere n'ibice byose, ariko yamaze gusaba imbabazi bihita birangira. Nyamuneka rero, si ibyo uri kuvuga ngo iki byagenze gute n'ibiki byose, ndagira ngo munyemerere by'umwihariko bano bantu banze gukora n'insoresore. Yewe, ibi ngibi byamaze gufata indi ntera ikomeye cyane. Ahubwo mureke, ndabona amaherezo ari ukwitabaza bano baganga ba gakondo bakajya badufasha. Si gato cyane rero, niba nawe wifuza ko yagufasha, ushobora kureba hasi muri comment, cyangwa se ni comment ya mbere namaze gupininga, urahita ubona nimero, cyangwa se muri title y'ikiganiro uze kuza guhita ubona nimero yiwe, ubundi nawe umuvugishe urebe ko yagufasha. Ugize ikibazo ushobora kuba wamwifashisha. Ariko nanone ushobora kuba uri kureba iyi video nta kibazo ufite, ariko ejo bundi wagira ikibazo, ushobora no kuyifata ukayibika, kuko nawe ushobora kuba yagufasha. Bivuga yuko rero ngo uyu muganga akorera mu gihugu cy'u Rwanda, ariko. Ariko by'umwihariko ahanini akaba akorera muri Uganda. Ngo rimwe na rimwe ngo ajya akora n'akazi, ugasanga ntiriwe agera mu gihugu cy'u Rwanda, ahubwo agakorera hakurya iriya, agahita yohereza nk'inzoka nka 200 zigahita zikuzuraho, ndetse kandi ako kanya ibyo wibye bigahita by'umwihariko bigutegeka ko ugomba kubisubiza aho bikuye, ndetse kandi ugaherekezwa n'inzoka zigera kuri 200. Ibyo bikaza gukira ari uko umaze gusaba imbabazi uwo wamaze kwiba. Ese nimba bino bintu bibaho, ubundi kubera iki n'ubundi ntabwo ni wa muntu wamaze kukwiba n'ibiki byose? Nanjye ari njye rwose, reka nkubwize ukuri, ukanyiba imodoka nk'iyi ngiyi, ntabwo nakwicara ngo nsinzire. So gato cyane numva ndanihitira bagira ngo ndebe uko ibintu bigiye bimeze hirya no hino. Nyine biba byakomeje kugenda bigorana. So gato cyane ndagira ngo rero kwibutse ko njye banyita Mr K, ingo yita Mr K Empire TV. Gerageza urebe muri comment ya mbere, ndetse unarebe by'umwihariko muri title na description, urebe nimero y'umuganga aragufasha. Mugire ibihe byiza, Imana ibane namwe. Hasta la vista, ciao ciao.